Cyane cyane. Gusa ubu ngubu kweri koze mu rugo rwawe umuntu yize ubwenge akira utwenda basi dushaje paka umuntu ahereye mu mwenda we guhera kugeza ku cyumweru. Ndaje nkurebe cyane ibyo nabineze iyi myenda kuva waza ntabwo uradore ibiba biri kunjyamo hano. Urwaye inda se? Obe amahoro y'Imana nabane namwe. Imana irakora igakora akazi kayo yarangiza ikaduha imigisha cyane cyane. Gusa ubu ngubu kweri waza n'umukozi mu rugo rwawe umuntu yize ubwenge akira utwenda basi dushaje paka umuntu ahereye mu mwenda we guhera kugeza ku cyumweru ngo turagukunda tanti tanti kajipo kanjye nahawe na mama ngukunda cyane. Ndaje nkurebe cyane cyane. Twamubakiye nubwo ndi kwivugishwa biraryoha. Ibyo nabineze Bravo. Cyane cyane. Imana irankunda. Mabu. Mabu. Mabuja. Karame. Se kumpamagara cyane byagenze bite wabuze iki? Wahishije? Umuceri wahiye ndawugaragura. Ibara sinyakora mu nkono. Barambuje mabuja nyambiti nujya nyine amakora. Niyo ukoze mu rugo ukora mu nkono. Buriya kugira ngo wumve ko wahiye. Ngize gutya ngira gutya. Nubwo nabirya pe. Nizere ko utajya ukora bya bindi abanyacyaro bakora ugafata gutya ikimami ugashyira mu kanwa. Ntabyo nabikora. Uzabikora. Ntabyo nabikora rwose. Ngenda ngira gutya, ngiza nkagira gutya. Sinya mbirya. Kuko ntabwo byemewe gukora mu nkono ryo. Okay, ngambwira ibyo umpamagariye. Umpamagaye cyane n'iki? Ngiye mfite ikibazo. Ikindi kuko namenyereye mayoneze hano yashizemo. Kandi noneho nyine kadahugu yacyogeje. Se gogo ntabwo uzi ko tujya dukora mayoneze itagoranya bidasaba kujya muri za supermarket. Supermarket? Sorry. Ahantu bacururiza ibintu nyine byo kurya amavuta imiceri. Wewe ndahazi wewe n'ugira ikibazo mu mafaranga cyageze se umwe numva ngo ngo yaguze mbari 5 mbari 6. Yamenye kuyigura. Koko ngira ngo narya umuceri nabonye mayoneze nakemera mu kanangata buri noneho hari ukuntu nkirya n'umuceri na ziramboga. Niyo mpamvu yashize vuba. Ntabwo ari ngibo yimaze. Na siyo mpamvu ishize vuba gogo. Umva rero nkwereka ukuntu uzajya uyikora kandi uyu munsi w'ubwa mbere n'ubwa nyuma umbajije ngo bikorwa bite. Ngiye kukwereka ukuntu ikorwa. Numara kubibona nubona mayoneze mu icupa igeze nka hano isigaje nka hano ujye uhita ukora iyindi. Njyewe nyikore nyine ngiye kubikwigisha. Ugiye kuba umwana w'umubakire rero uzi gukora mayoneze none uzagumana ubunyacyaro bwawe. Ikindi cya kabiri kuko ndashaka kukubaza ko iyi myenda kuva waza ntabwo uradore. Hari ibiba biri kundyamo hano. Urwaye inda se? Se ko ntazigize na rimwe sinigeze njye ndwara inda, ahubwo uvuga ngo hari ukuntu nambara ikariso noneho nyine ikandya, kubera ko nkunda kuyandika nyine ko ari imwe ngira nkayandika nkahita ninjya nkongera nkayambara. Uko bya tuwe tubigenza mu gihe usabwa kwiga wambara ngo ikariso imwe ngo ebyiri ngo eshatu, urayimesa ukayikamura cyane, ugafata igitenge ukayishyira mu mupira, warangiza ukayikamura, warangiza ugahita uyambara. Noneho rero turabimenyereye, hari utuntu duta tukurya ibyo wishima se bigahita birangira. Dukore mayoneze mabuja. Ubwo bigiye kuvuga ko nta wundi mwenda wazanye. Ni ukuvuga ngo waje gusaba akazi. Dore nyine ari umwenda umwe, uyu mupira ni ijipo. Icyo gisoso uko mwanzanye ndawumesa basigarana gutya. Hanyuma ibikapu nabonye ufite hari harimo iki? Hari harimo iki koko? Ni amashuka nazanye nyine bitekeye, harimo n'utubingo. Nose ko nta bya bintu by'imituku bimeze nka pampegisi bambara by'abana ngira. Cyakora ndacyafite akazi, reka nkore kuko dukora mayoneze ibindi turaza kubisubiramo. Yego yego. Mayoneze reba hano, reba aho. Mayo mana we. Reba amagi. Fungura. Guko barangi. Aha bashyiramo amagi. Fata amazi. Urusugira ngo mu cyaro ari umukobwa witwa Brenda gutyo yitwara ntiganye, bivuze ngo itanwa na cyo cyuma. Ababyeyi bita nabi, so nako bakwita nabi, umuntu akifata afata umwana akamwitanya na Brenda koko. Umva fata hano ibintu byose ndabikubwira, uzajya ubyikoresha atari byo ubigukoresheje. Sinabikweretse ko bikurikirana. Fata uno mugozi, comeka hano. Wacometse ibintu byose urumva nabirangiye, byarangiye. Fata ari amagi, shaka agasafuriya ukoze, nurangiza utogose aya magi. Fata agasafuriya utogose, maze urumutogose n'amagi. Oya uyashyize aha ngaha, genda uzane agasafuriya. Zana agasafuriya hariya. Witesha amatwi nzarakizwa. Mabuja uhamagara nabi shawo, we bazakwirukana n'ubugoryi. Mabuja ni munyoko wanyu se cyangwa ni nisco? Mabuja amazi nako amagi namaze kuyatogosa. Yagize imaze kuyahoza. Washyize mu mazi? Okay. Rero dore hano hari amazi n'indimu, ntabwo ibyo nari nabiguhaye. Amazi n'indimu uko ari make se nari oya arahagije. Amazi ni mayoneze. Okay sawa. Noneho reba hano turebane. Ibintu ngiye kukubwira ubifate mu mutwe, kuko ntunteshe umutwe. Yewe ndimo kugerageza kukwigisha kugira ngo n'ejo bundi ubaye utakiri hano, aho uzajya uzagenda uza akazi. Nagiye aho nzashaka, njye nagiye mu Rwanda nzi nyikorera, kuko nza kubona utanshaka. Reka ndi mwiza. Uraje rero umenye umujyi utangire unteshe umutwe, ingutiya uzikuremo utangire kwambara utuntu. Oya mama wanjye yaranambujije, njye ntabwo yigeze arambara mini kuva navuka. Nuje ubona ko ibi niyo ngiye bimbera. Hanyuma rero ubifate, ntuzasubirishemo. Sinzagusubirishamo, urukumva kuko ntuzamusubirishemo. Yego. Reba aho mu kabati uremo agasahani gatoya. Mu kabati uremo agasahani gatoya. Akakadobo. Ako ngaho. Yego ngaho. Tonora ayo magi. Tonora amagi. Yego. Hajya batora gute? Usiwanye mu cyaro giye kumva ko ndayatonora, ndi kuvuga. Yatonora bisanzwe nyine kubita nyatonora nyashyeho yose. Yego. Ngeze mu gihe kugira. Oya ndabizi kuko manange nonora amagi. Uzi ko tujya cyangwa. Kugira ngo ntuzongere kubikora gutyo. Aho kugira ngo ubikore gutyo uzajye ukubita hasi hano. Nyine twajyaga dukora iyo twaguraga amagi cyane nyine tukiri abana, nyine ni mu buryo bwo kwishimishamo. Nuko tugira gutya oya no kugira ngo igishishwa cyorohe, bikore neza. Nureba ritonoreka neza. Reba amagi araryoha, yongera intungamubiri. Utonora ushyiramo. Yego. Nyine ibishishwa ubishyiraho, amagi uyashyira aha ngaha. Amagi araryoha. Ese wigiye he kuririmba? Naririmbaga muri korali. Ariko nyine ntabwo nakundaga ibintu byo gusenga cyane, bakundaga nyine kubimpatiriza. We Goreti, ubwo ni mama wanjye. Yewe Gogo, tonora amagi, ibindi urabimbwira. Nanjye kukubwira nyine ukuntu mama wanjye yampamagaraga. Ngaho wimbwire. We Goreti, karame, ngwino hano. Ngo ukore ikibazo nyine ndashaka, nari ngiye mu gishanga nyine. Atambwira ngo gukoramo iki nyine, nari ngiye gutunganya mu gishanga. Jya abandi bana, reba ba Korodina, reba ba Jani, reba ba Matibori, bose bagiye gukora iki? Bagiye gusenga, nyine kurepeta. Ngo wowe nawe kutari kujyayo uri gukora iki? Nyine ngahita nirwaza. Bagiye ngira umuntu umutekamutwe. Nyine ntabwo ndi umutekamutwe, ndabeshya. Bagiye nyine mvugisha ukuri. Mutamwa ati Imana ndarwaye, ako nyine ntabwo ari indwara byanya byo nyine, kuko mwisanzuraho nyine nka mabuja wanjye uri umuntu mwiza. Yewe warambeshye, warambwiye ngo ngajye mbeshya. Noneho ndangije rero nkababeshya. Rero akatubwira ngo ndavuze ngo ugenda ngo nutagenda ngo ntabwo uri burye, nkagenda. Noneho ubwo tujya muri korali nyine, habaga umutipe witwaga Eric, ariko Eric yarankundaga, anambwira ngo ashaka azanzana i Kigali. None n'ubundi ninjye wizanye, abahungu barabeshya bazanshaka. None disi yarashatse, baga akagore yashatse ni kabira no kadusha ubwiza, nagakara kagira gukara. Mbese uri mwiza. Bazanyicuza ndabizi, umunsi umwe duhura narakize, mfite imodoka naraguze n'ama etaje, azababara, azavuga ati Mana we Goreti wanjye. Kandi sinzi abanyimwemerera. Ubwo rero ukuntu nagiye rero muri ntoza muki mu kuririmba. Yego. Niho wamenyeye kuririmba. Yego. Iyo mana ni nziza, iyo mana. Urekeye aho, reba icyuma hariya cy'ameza. Yego. Ni nziza. Kata ayo cy'ameza. Cy'ameza. Okay, ntacyo ukoresha icyo ngicyo. Okay, koresha icyo. Kata. Nyakate se. Yakata duto duto. Mu nka kane. Mu nka kane. Kane. Kane rimwe. Kabiri. Gatatu. Kane byarangiye. Rimwe. Gatatu. Kane byarangiye. Ariko ndumva nayarya we, none amagi atogosheje aryoha kubi. Ubwo reka tugambo ukuri, noneho tugiye gukora nta bintu byo kuvuga twinshi. Sitori urabuze intego. Okay, shyiramo hariya muri blender. Blender hariya. Icyo mfungure. Hariho akazizi we, do. Mwe mbere se? Dore bakariya. Reba ko wapfundikiye. Uyu ni umufuniko. Uyu ni umufuniko. Wayibonye? Abana humura. Iyo yatogosheje muri mayoneze tukoza abakire nabo. Nakubwiye ngo iki? Hita ukaraba hano. Ubutaha ntuzongere kurya, ukajya ushyira ibyo kurya mu kanwa ukumara. Ubu nzakwigisha ufate koko Gogo, ubu nzakwigisha ufate. Sinabasha kugira ngo ufate udahari, sinabifata uhaye. Ubu ngubu ujya uragukumba ukagira gutyo, warangiza ubwo wari kongera gufata ibikoresho utoki mu kanwa. Pfundikira. Nta kintu nshyiramo. Sindagiraho. Okay, shyira hariya ku mashini. Nakubwiye ko yitwa nguki? Blender. Blender. Okay. Wamaze gushyiramo. Fata ayo mazi. Yego. Sukamo. Yego. Gira shyiramo imbaraga karakomeye. Oya, fata gutya mu mpande gutya. Zamura n'imbaraga nyinshi. Uyu ubutaha ugomba kubyifungurira, uyu ubutaha uzajya ubikoresha. Shyira umufuniko hasi. Sukamo ayo mazi. Fata vinegere. Vinegere wayimenya. Ushyiremo akaringaniye. Ndakubwira. Karahagije. Fata amavuta. Ushyiremo ugereranye nkogere nkwereke, ugereranye mu icupa uvuye hano aho amavuta ageze ugeze nk'ahangaha. Ugereranye. Gereranya we. Ego. Rekeraho. Ego. Nongeye ushyira amande. Oya n'ahandi. Nanibeshye. Fata iyo ndimu uyikate. Rebamo akayunguruzo hariya. Mayoneze yo mu rugo. Ego. Yikate hanyuma uyikamurire nyine ukoreshe akakayunguruzo. Ugire gutya ukamuriremo cyangwa akamurira gutya mu gikombe uze kugasukamo gatoya. Ariko iki cyuma nacyo wagira ngo bagityaje ku ngutiya yanjye. Oya kamurira mu bijyanye byiza mama. Mbabara kwako nigeze nabyo. Yego. Ngiriro mama kwako urabambwiye cyagiye ngo mayoneze ikora nka nuza nka ndumva twarekera. Kandi akuzi gushyuha n'ubundi nibyo nenge kubikubwira. Nibyo nenge kukubwira ngo rekera ntabwo niyo mpamvu nashaka gushyiraho kugira ngo turinganize. Okay, reba umunyu. Umunyu wabitse he? Ikibi cyawe rero ahantu dushyira ibintu ntabwo ariho dusubiza. Cyakora isawa ndabona ari buri. Shyiramo gakeya. Akiri ikirungo dushyiramo. Oya ntacyo. Ubwo mayoneze yacu igiye kuba. Uretse nitsamure ma. Ntakiba. Tsamura ureba hirya. Biragiye. Sawa. Umunyu gake. Ongeraho akandi gake cyane. Ongeraho akandi gake. Okay. Sosi mwinshi we. Ongeraho gake cyane. Rekera. Okay. Ngaho upfundikira. Pfundikira umunyu, upfundikira na blender. Blender wo mu cyaro. Agarara nkwereke ukuntu banza upfundikire. Nkwereke ukuntu uri buyicane. Okay. Vayo. Ibi byose ndimo kukwereka gogo. Sinzagusubirishemo. Nuko ntuzabinsubirishemo ngo nongere mbikwigishe. Ntabwo nzabikora. Njye nkwigisha ikintu rimwe nifate mu mutwe. Mbo hano urabona ko twacometse. Sibyo biri muri prise. Aka niko ugiye gukoresha usya. Wumvise hano urabona tuno ni tubiri. Aka ngaka akamaro kako koroshya iyo twa blendinze ibintu bikomeye kabanza kakabyoroshya. Hano ntugakoreho. Kabanza kakabyoroshya. Gute se urabona hano urabona hano ni off. Na urabizi. Ni on na 5 ebyiri. Toka ntabwo uzi gusoma. Urabizi we. Ngenda bizi se sinize. Kuko bana rero sinize mu gurira mu mbere muri secondaire nageze muri secondaire nyine ya mbere ariko sinabwo nakomeza mbara amafaranga y'ishuri. Hanyuma akazi ko mu rugo kagiye mote. Nyine nduzi ko nabuze amafaranga nyine mwongeye akambwira ngo ni kugira ngo gutwara inda mu cyaro nze. Warize mu n'icyongereza urakizi? Oya ntabwo nyizi. Nzi ko twigaga ngo bonjour na good morning mwarimu. Mbo wabibonye noneho urahita ugiye kubisya. Sibyo? Yego. Ugiye gukora hano urabona irajimije ugiye kumanura hanyuma ndayicanye. Yego. Cana aka gatara. Oya urabanza ugacana aka gatara. Ndabanza ngacana aka umuriro ukajyamo. Sibyo? None ufata vayo hano fata hejuru. Ubona oya akaboko kamwe. Akaboko kamwe oya kano karacana akandi gafareba hano. Fata gutya. Ntutsindagira cyane ariko utsindagiye kugira ngo iyi ngiyi itagenda inyeganyega ko ntabwo ari byiza. Ngaho This way. Agosha uri ikigoryi nibagiwe kukubwira yuko isakuza. Uzi ko wirukanse nanjye urankanze. Ntabwo nabishobora mabuja. Isakuza gutya. Nongere. Ongera. Fata noneho utsindagira noneho ntugire ubwoba. Wakije ubundi iyo umaze bimaze kunoga uhita uzimya. Umutima umuvuye. Mbega ikintu kivuga cyane. Terura turebe ko byagenze. Kugira ngo bari gusya wenda ubugari. Wayibonye mayoneze? Zamura fungura cyane nimbara ko koko nakubwiye. Okay. Wayibonye. Kaza n'ikiyiko. Mayoneze kaza kano karekare. Ushyire muri aka gacupa. Wayibonye mayoneze? Iyi rero niyo njya niyambaza igihe tutagiye kugura yindi yo mu isoko. Kagiye kujya dodo siko mbwese ngo njye kira no gutya. Nibyo. Mabuja. Koko. Mayoneze. Dushyiremo. None mbigenze nitore kuramo gute? Nyine zana ikiko kinini. Ukoreshe mushyiremo hano macupa. Kari gake. Twakoze gake nyine kugira ngo nkakwigishirize. Sibyo? Ikiko. Bakozi ba mama Juno, nizere ko namwe murimo kubona uko turimo kwigisha uyu mukozi wanjye wo mu rugo witesha mutwe. Namwe muzige gukora mayoneze yo mu magi. Nizere ko mwabyize nako. Amagi 3, vinegere nkeya. Shyiramo buhoro, gira buhoro. Yego. Ayiwe. Yesuwe, mayoneze nyayo. Uko ari gake. Kuko kuri utugambo ngo shyira mu mayoneze mu icupa urangize dukora ibindi. Bitutunganyiriza. Uzajya dukorera ndayizi kwishyira mu gihuza n'ibirayi. Yego. Byo kwirisha. Tote ifiti. Mabuja nawe ugerageza umva ukuntu imeze. Ndakwereka uko tuza kubigenza. Wowe bitunganye bubihawe.